Nkurubukera rugendo hano mu Bigogwe bushingiye cyane cyane mu gusura inka, gusura ibere rya Bigogwe hamwe no gusura inzuri za Bigogwe hano iwacu twita ibikuyu. Abakerarugendo bacu iyo baje tubatemberezamo hano muri ibi bikuyu, tukabigisha gukama, tukabigisha umuco nyarwanda, tukabigisha igisobanuro cy'inka ku Banyarwanda, tukababwira amateka y'inka ku Banyarwanda, tukababwira ikeshamvugo, tukababwira ibintu byinshi mu by'ukuri bijyanye n'inka hano mu Bigogwe ndetse n'u Rwanda. Igitekerezo kijya kuza navuga ko cyaje ari impamvu zitandukanye zatumye mbishyira mu bikorwa, kuko impamvu imwe ntabwo yari ihagije. Harimo ko hagano gace ari keza ariko kakaba nta bukerarugendo bwabagamo. Ikindi cyatumye numva nagira ubushake ni uko kano gace kari katazwi mu bintu byiza. Wasangaga baza amateka mabi yaharanze nk'uko Abanyarwanda benshi bayazi ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo bari bazi neza ko hari ibindi byiza bihaba. So rero nashakaga kugira ngo mu by'ukuri babone kano gace, batubone natwe, babone ibindi byiza, babone aho twavuye kutakiri kutahiranwe n'amateka, ahubwo ko twateye imbere kandi twibuhoye. Niga kaminuza nari nize ibintu harimo na marketing, nari nzi rero imbaraga z'imbuga nkoranyambaga zimaze kukira, ko nanjye na followingaga abandi ntabwo nazikoreshaga cyane. Mbona ukuntu hari abamenyekanye kubera imbuga nkoranyambaga, mbona ukuntu na Leta y'u Rwanda idushishikariza kuzikoresha turata igihugu. Ndavuga niba Leta itubwira kurata igihugu, ntabwo mfite ubushobozi bwo kujya nzegura igihugu cyose, ariko nshobora kuzikoresha nkarata hano iwacu, kuko ari nabwo ni nacyo kintu mu by'ukuri ushaka gukora marketing kitagusaba ubundi bushobozi burenze cyane, kuko imbuga nkoranyambaga buri wese zifite muri telefone ye. Ntabwo nari nzi ko bizagira ahangaha ku buryo naba mbeshye. Ntabwo nari nzi ko nabonaga ari byiza nkabona bishoboka, nanone natekereza imbaraga zanjye nkabona ntazabihageza, ariko byageze aho nanjye ntatekerezaga. Ntabwo nakira abakerarugendo buri munsi, ariko byibura mu cyumweru mba mfite abakerarugendo. Hari ubwo hashobora kuza groupe y'abantu benshi, hari ubwo bashobora kuza umwe umwe, nkabona nakiriye nk'abakerarugendo 10 mu cyumweru, ubwo bashobora kuba 20 bitewe n'uko haje ari groupe, wenda bashobora kwiyongera bakarengaho. Gutyo muri aya mezi guhera nko mu kwa cyenda kuri mwaka wa 2022 abakerarugendo ni benshi ugereranyije na mbere. Rero uko mwabibonye hari nk'ikibazo cy'umuhanda, nubwo cyo cyenda kuzakemuka ni ikibazo gihari. Harimo nanjye ko nafite ubushobozi bwo gutanga serivisi neza kubera ubushobozi bwanjye nyine, byaraba ibintu byabaye binini. Hari ubwo rero usanga hari ibyo nshaka gutanga ariko simbigereho kubera ubushobozi bw'amafaranga ntaragira mu by'ukuri, kandi binsaba amafaranga. Ndashaka kubona amahoteli mu Bigogwe, yaba harimo iyanjye cyangwa itarimo, nshaka kubona hano hari amahoteli. Nshaka kubona nanjye mfite ndi nko kuri website ya Visit Rwanda, njya mu ma expo ya Visit Rwanda, ahantu yagiye Dubai nkakura haba expo y'ubukerarugendo Dubai, nanjye ndashaka kuba mpari. Ndashaka kuba mfite campsite nziza, nshaka kuba mfite iyi destination igendwa umunsi ku munsi, buri saha abakerarugendo baza mu Bigogwe, kandi nibyo ngiye nifuza mu by'ukuri.